bwira abambonye bwa mbere nitwa Desire ndi mwene so muri Kristo Yesu. Dusome urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto ibice bitandatu. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto ibice bitandatu umurongo wa 19. Reka dusome kubazanye Bibiliya n'abazifite muri telefone, nabwo mushobora gusoma ariko ntimujye kuri WhatsApp, muraba mugize neza. Haravuga ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge. Nasome n'uwa 20, kuko mwaguzwe igiciro, nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Amen. Nashaka kuvuga amagambo atatu gusa. Ya mbere nifuza kubabwira ni ukwigenga. Ntituri abacu ngo twigenge, ni ukwigenga. Irya kabiri ni ukuba uw'Imana, hanyuma irya gatatu ni uguhinduka urusengero rw'Imana. Nagira ngo mbwire abantu duhuriye hano, mu Mana ntabwo haba demokarasi, haba teokarasi. Demokarasi ni ubuyobozi bw'abantu, demokarasi ni ubuyobozi bw'Imana. Kuva Adamu akoze icyaha, umuntu yahindutse icyigenge. Icyaha gisobanuye kwigomeka. Kuva Adamu akoze icyaha, umuntu yarigometse kugera uyu munsi. Ibyo biravukanwa, nta shuri babyigiramo. Niyo mpamvu umwana muto cyane w'amezi makeya mama atinda kumwosa, yarimo akivumbura akaryanga, cyangwa se agashingaho ukabona yaba yari afite nk'amenyo ari gucimoko, cyangwa wamuha ikintu ukabona arakijugunye hasi, cyangwa se mama aterura akandi kana w'agafuha ukabona ntabyishimiye, cyangwa se mwamusiga mu cumba agakora ku buryo abereka ko byamubabaje kuba asigaye wenyine. Ibyo biravukanwa, nta muntu byigisha undi. Ni kamere ivukanwa, icyaha ni ukwigomeka. Hanyuma nababwiye ngo mu Mana ntabwo haba demokarasi, haba teokarasi, habaho ubuyobozi bw'ubumana. Nihuse muribuka igihe Abisirayeli bisabira umwami, baravuze ngo turashaka umwami tumere nk'andi mahanga yose, ntabwo tugishaka ubuyobozi bw'Imana. Ibyo ni byo byitwa demokarasi. Imana yavuga atari ko umwami musaba azakoresha abahungu banyu uburetwa, nta muntu uzongera kugira ikintu cye, muzabaho ubuzima bubi. Bakavuga ngo biramaze, turashaka kumera nk'abandi. Bareze umuntu mwicaranye ngo hagire urashaka kumera nk'abandi. Ko umuririmbyi yaririmbye ngo nutumbira Yesu uzasa nawe, wowe urashaka gusa nande. Niba ushaka gusa na Yesu, rero ukwiye kwemera kugengwa nawe, ukwiye kuba mu buyobozi bw'ubumana. Abantu bakomeje kwigomeka kugera, nari mvuze ngo kugera uyu munsi, ni ubuzima bwacu nyine. Iyo utayoborwa n'ubumana, uba ubayeho ubuzima bwo kwigenga. Impamvu Imana yanga gusenga ibigirwamana, kuva mu mategeko, ishyiraho amategeko yanga ibigirwamana, yanga ko hagira ikindi kintu kikwigarurira kitari Imana. Niyo mpamvu yandikishije mu mategeko ko kizira gusenga izindi mana. Cya kabiri, ntabwo Imana yemera ububata ubwo ari bwo bwose. Wabatwa n'ubusambanyi, wabatwa n'inzoga, wabatwa n'ibiyobyabwenge, wabatwa n'idini, wabatwa ibintu byose, ikintu cyose kikugira imbata, ntabwo Bibiliya ibyemera. Hanyuma ni nayo mpamvu n'igihe bagiye mu bunyage, Imana yakora ku buryo izabakurayo ibakujeho amaboko akomeye. Murabizi ko bagiye mu bunyage bwa mbere muri Egiputa, babaye mu bunyage bwa kabiri i Babuloni, ariko n'ejo bundi kuva muri 70 Yesu avuye mu isi, bagiye mu bunyage bwo bamaze y'imyaka 1900. Bagarutse ejo bundi muri 48.
Icyo gihe cyose Imana yashakisha uburyo yabakura mu mahanga yabanyoze, kuko ishyanga rya Isirayeli Imana yarishyizeho nk'icyitegererezo kugira ngo turirebereho kubaho ugengwa n'Imana. Icyo bivuze, twe nk'abakristo bitwigisha iki? Dukwiye kubaho ubuzima bugengwa n'Imana. Dukwiye kubaho ubuzima tutari imbata y'icyaha icyo ari cyo cyose, cyangwa se indi myumvire idahuye n'ubumana, tukayirinda tugakora iby'Imana idusaba muri Kristo Yesu. Tugiye kureba rero ni ryari Imana ikwigarurira. Iyo Bibiliya ivuga ngo ntimuri abanyu ngo mwigenge, narindangije kubabwira ko kugengwa n'Imana ari byo byiza kuruta kwagira ikindi kintu cyose kikwigarurira kugira ngo uyobogwe n'ubuyobozi bw'ubumana. Ni ryari Imana ikwigarurira? Kuva Adamu akoze icyaha, Imana yashakisha uburyo yakongera kugira abantu bayo nk'umutungo wayo, cyangwa se amaronko yayo, cyangwa se kuba inyego y'Imana. Bibiliya iravuga ngo iyo umuntu akijijwe abahindutse icyaremwe cya yego, ariko muri Petero haravuga ngo mwebweho muri ishyanga ryera, muri abantu Imana yaronse, muri abami n'abatambyi mu bwami bw'Imana. Ni ukuvuga ngo iyo ukijijwe uba winjiye mu ishyanga ryera, mu bantu, mu bami n'abatambyi. Uriya murongo wa 20 nasomye wavuze ngo mwaguzwe igiciro, mukaba imbata z'abantu. Muzi impamvu abakristo benshi bapfusha ubuntu bw'Imana ubusa, kuko batazi igiciro twaguzwe. Agakiza nubwo ari ubuntu, mu kukaduha byaramuhenze, byamusabye igiciro cy'amaraso. Dukwiye kubifata nk'ihame, tukamenya ngo nubwo ari ubuntu, agakiza nyiri kukaduha karamuhenze. Namwe mutekereze ko guhwana n'Imana kitabaye ikintu cyo kugundirwa, yisiga ubusa, yambara ishusho y'umuntu, araganduka. Ntiyanga no gupfa urupfu rwo ku musaraba kugira ngo yishyure icyo giciro gituma atubona. Hanyuma ntabwo nateguye ibintu byinshi ku kuba uw'Imana, ndashaka kuvuga ibintu bikeye. Icya mbere, ni ryari Imana itangira kukwigarurira? Ni igihe wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Nari mvuze ngo wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Abantu benshi cyane cyane mu matorero akuze baje basanga dusenga bakomerezaho, ariko ntibazi igihe bakirijwe. Nagira ngo mbibutse ko Imana itagira abuzukuru, igira abana. Mu bwami bw'Imana buri wese arivukira. Kubuvuka kwa pasiteri, kubuvuka kwa diakoni, kuba waraje ugasanga basenga, ntibikugira umwana w'Imana. Iyo bavuga ngo ntituri abacu ngo twigenge, bitangirira mu kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, agahinduka umugenga w'ubuzima bwawe, agahinduka umuntu yayobora ubuzima bwawe. None ubaye umunyakuri wakijijwe ryari? Waduha ubuhamya bw'ukuntu wahuye na Yesu n'uko byagenze, cyangwa winjiye itorero, cyangwa se winjiye idini? Ariko kwinjira muri Kristo ni wo muryango winjira mu kuba uw'Imana. Kwakira Yesu ntabwo bihagije. Kwakira Yesu ntibihagije. Hakurikiraho urugendo rwo guhinduka ku ngeso. Nari mvuze ngo urugendo rwo guhinduka ku ngeso. Abantu benshi ahantu barahakwepfye kuko harababaza. Gukizwa byo nta ruhare rwawe rurimo, n'ubuntu Imana ikugiriye. Ariko kubamba ingeso ku musaraba, kubabarira utagusabye imbabazi, ukigomwa ibyari kukugirira umumaro, ari ibyaha bizana inyungu erega. Umuntu akubwiye ati nsinyira hano, ukabuzi ko arayo uri butahane, ukabeshya ikinyoma kiri bukwinjirize. Hari abantu babigize ubuzima,
ariko kukuzi kugomba gupfana na Yesu kazukana nawe ukavuga ngo simbikora ndi umwana w'Imana. None wadukorera Kariste kizu maze gupfaho nizisigaye ndavuga ingeso ukavuga ati ni ukuri naje mfite ingeso mbi 18 zimaze gupfa. Ahubwo bigera igihe abantu bakazirata ukavuga ngo njyewe munjyewe niko nteye muzamfata uko nukuru uteye nabi. Abana b'Imana suko bateye, abana b'Imana basa na Yesu kandi ibyo bikigutsinda. Hari abandi babitsinze. Mu Baheburayo haravuga ngo ubwo tugoswe n'igicu c'abahamya bangana batyo twiyambura ibituremerera n'icya gikunda kutwizingiraho vuba tusiganirwaho dutegekwa. Mu gice gikurikiraho haravuga ngo twiyambura ibituremerera, nyine niryo jambo navugaga, n'ibikunda kutwizingiraho tugoswe n'igicu c'abahamya. Hari abantu ibintu bigutsinda babitsinze kandi bazahagarara imbere y'Imana bemwe. Abantu bafite ibisobanuro akakubwira ngo reka ngo ndi umukobwa mwiza i Kigali, urumva ngo biragoye, uri umukobwa mwiza kuruta Este. Yari minsi mu bihumbi 127 ariko yari inyangamugayo. Uri umusore mwiza kuruta Yosefu muri Egiputa. Waba warahuye n'ikihe kibazo kiruta icy'abandi banyuzemwo ko babyitwayemo neza? Imbaraga zabafashije ziracakorera mu itorero, nawe zagufasha ugakora ibyo gukirana. Ukwiye kwiga kubamba iyo ngeso ku musaraba. Imbaraga zafashije abandi gutsinda, nawe zagufasha. Ntambwe ya gatatu no guhinduka no cyambere no kwakira Kristo, icya kabiri no guhinduka ku ngeso, hanyuma icya gatatu ni uguhindura imitekerereze. Abaroma 12 umurongo wa kabiri haravuga ngo nimwishushanye n'iby'iki gihe yamara muhinduke rwose mugize imitima misha. Niba hari ikintu kimwe dukwiye guhindukaho ni imitekerereze. Imana ikwiye kuvugurura imitekerereze yacu mu bintu byinshi. Bimwe ni byo mu muco wacu, ibindi ni byo mu myizerere, ariko hari ibintu byinshi dukwiye guhindukaho. Tekereza nk'umuntu yigishijwe wana arukuntu tubaho, umuntu agurisha kwa kwanga nawe ukamuhisha, umurenzaho imfura shenjagirishije. Ibaza umuntu umeze gutyo yaje mu rusengero ntahindura imitekerereze. Muzajya muhurira mu rusengero akubwira ati hari muri 87 urankandagira none uranyongeye, ukibaza muri 2022 ukuntu yabikubikiye musangira igaburo ryera mufatanya guhimbaza muri korale akubika ibintu by'imyaka nka 30. Niki kirirwa gisenya amatorero? Niki kirirwa kizana imvururu mu bizera? Ni ibintu wanze guhindukaho, kandi ibintu wanze guhindukaho bizakugiraho ingaruka no mu muryango no mu kazi n'ahandi hantu hose, kuko wanze kwemera guhinduka. Ntimwishushanye n'ab'iki gihe, muhinduke apana buhoro rwose. Niba wiyemeje kuba uw'Imana, kwitanga igice uw'Imana. Dufite abantu mu rusengero kwerekana yaguhisha hano, mukabana gutyo rwose mu buzima busa nk'aho ari busanzwe, kandi mu mutima kubiki bitagenda. Ukwiye guhinduka ku mitekerereze. Hanyuma ikindi cyadufasha ni uguhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima. Urabona Bibiliya hari ukuntu tuyizi cyane mu mutwe, turanayigisha, turanabiririmba, ariko ku wa mbere no ku wa kabiri no ku wa gatatu ntabwo ubuzima bwacu buhura n'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu ubona umubare w'amatorero mu gihugu urazamuka, umubare w'ibyaha n'ugabanuka, kubera ko ijambo ry'Imana ntirisa n'ubuzima tubaho. Ikintu kizagufasha gukora ubushake bw'Imana ukaba uw'Imana ni uko wubaha ijambo yandikishije. Buri gihugu cyose kigira constitution, itegeko nshinga. Itegeko nshinga ry'Imana ni
igihe uzashira mu bikorwa ijambo ry'Imana uzabona ubuzima bwawe guhinduka buri gihe. Hanyuma ikindi kizagufasha gikurikiyeho kizagufasha ni ukuzura umwuka wera. Yesu nakijijwe kera, nakijijwe mu minsi ishize muri 87. Igihe nakizwa mu rusengero abantu 85% bari buzuye umwuka wera, hari imbaraga z'umwuka wera. Ariko ubu uzarebe umuntu yihandagaje akavuga nko mu ndimi ku cumweru mu rusengero, tumureba nko wagira ngo akoze ikosa. Itorero ry'umwuka nyine tumureba nk'aho ari igitangaza, bisigari nk'igitangaza kwatuka ukavuga mu ndimi. None reka mbabaze, niba tutayobowe n'imbaraga z'umwuka wera, niba tudafite inyota yo kuzura umwuka wera, niba tudashishikarira kwakira umwuka wera, tuzubaha Imana mu mubiri bishoboke? Kwa muganga haba ubuzima bubiri. Habibi, abantu bari mu bitaro barimo serumu, buri wese anihibye, buri wese afite uwe mubabaro. Akabaho no muri maternity aho abana bavukira, ababyeyi bavuza impundu, abantu bazana indabyo, bumva hari ubuzima. Niba tutari kuvuka mu buryo bw'umwuka ngo abana babe bavuka, hari ukubaho k'umwuka wera, turimo serumu turarembye. Niba nta mbaraga z'umwuka wera, Paul yaravuze ngo muyobagwe n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamera irarikira. Iyo tuvuga ngo ntabwo turi abacu ngo twigenge, dukwiye kwemera imbaraga z'umwuka wera zigatsikamira kamere, tukabasha gukora ibyo muri kamere tutabasha. Mva nkubwize ukuri, umusore yicaye aha utagira umwuka wera ntatandukaniye n'abari hano hanze. Itandukaniro ryacu nabo ni umwuka twakiriye, kandi umwuka tumwakira bwa mbere aduhindura, atumenyesha ko turi abanyabyaha. Yesu yaravuze ngo uwo mwuka naza azatsinda abantu, abemeza ibyaha, abigisha amateka no gukiranuka. Ahantu hari umwuka ntabwo abantu babika ibyaha ngo bishoboke, ntabwo byashoboka. Iyo umuntu yakiriye umwuka w'ubumana, urabona abagabo b'Abanyafurika turi abantu nubwo badukubita ntitwarira, tuzi kumetiriza amarangamutima, ariko umugabo yafashwe n'umwuka wera amarira aramanuka akavanga n'ibimyira akibagirwa ko ari mu bantu, kuko yahuye n'imbaraga z'umwuka wera. Pawulo yatangiye bimugora, avuga ngo nshaka gukora icyiza, ikibi kikantanga imbere, ikibi nanga kikaba ari cyo nkora. Kugeza ubwo yavuze ngo ndapfuye, umubiri untera gukora ibyaha nzawukizwa n'iki? Ariko amaze guhura n'imbaraga nyinshi z'umwuka, yaravuze ngo singiye ukiriho, ni Kristo aba muri njye, napfanye nawe nzukana nawe. Hanyuma avuga imirimo ya kamere, avuga n'imbuto z'umwuka. Birashoboka ko umuntu yatandukana n'imirimo ya kamere akera imbuto Imana ijabo. Yageze imbere aravuga ngo ndasiganwa kugira ngo mfate icyatumye mfatwa na Kristo Yesu, sinibwira ko maze kugihabwa, ahubwo nkubitana ibipfusi simuja. Ari hafi gupfa yarirasa, aravuga ngo ndirata gukubitwa. Akaga natewe na bene data b'Abayuda, avuga ubwato bwamenekeye mu nyanja, avuga amabuye bamuteye bagasiga yapfuye. Arirata aravuga ngo ndumva mbyishimiye kuko nafatanije na Kristo umusaraba kugira ngo nzane abanyamahanga mu itorero rya Kristo. None hageze ku byo twebwe twirata, amazu, amamodoka, kurongora, kurongorwa, aravuga ngo abitekereza nk'amase. None ubu mu rusengero ufite amase menshi ni waba ari umugabo. Ufite menshi, iyo utaje gusenga turaguhamagara tukakubaza impamvu utaje gusenga. Ariko niba ntacyo wibitseho, nushaka uzasiba ameza birurebe ko tubimenye. Ubukwe bw'umukire twese tuba duhari, ubw'umukene ntawubuzamo. Umukire iyo abyaye turamuhemba, umukene iyo abyaye arihemba. Umukire iyo agwaye umutwe gusa turabimenya, ariko umukene umaze
cyumweru mu bitaro hari gihe tutabimenye. Dukwiye kwiga guhuza ubuzima n'ijambo ry'Imana. Bibiliya ntituyibike mu mutwe no mu mpapuro gusa, bigahinduka ubuzima tubaho bwa buri munsi. Icyo ijambo ry'Imana rivuga cyose kiri ukuri. Hanyuma ikindi kizadufasha kuba ab'Imana, kunyego y'Imana cyangwa se kubaho tutigenga, ni ukwera imbuto Imana ishaka. Navumbuye impamvu abakristo benshi batera imbuto. Sinabashigikira ngo biri ukuri, ariko nge narayimenye. Impamvu abantu benshi batera imbuto ni uko imbuto ni ikinyuranyo cya kamere yacu. Iyo Bibiliya ivuga gukunda, ntabwo ikubwira gukunda abantu beza, ikubwira gukunda abanzi bawe. Iyo ikubwira kwihangana, wihanganira ibigeragezo. Iyo ivuga kuba umugwaneza, uba umugwaneza wigeze kuba umunyamahane cyangwa wari ugoranye kubana, ariko ijambo ry'Imana rikaguhindura kugeza ubwo uhinduka umugwaneza. Reka mbabwize ukuri. Ushatse abaririmbyi benshi wababona mu gihugu, ushatse abashumba benshi barahari, ariko kubona umuntu yera imbuto wagenda bukira. Nicyo kintu kigoye. Kubona umukristo wera imbuto Imana ishaka, nicyo kintu gikomeye. Topic yacu iravuga ngo ntabwo turi abacu ngo twigenge. Hanyuma hano Bibiliya yatubwiye ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge. Ni ryari umubiri uhinduka urusengero? Ni impinduka yabaye mu mwuka, iba mu bugingo, igera mu mubiri. None ubu turashaka kubahira Imana mu mubiri. Urusengero rwari rufite ibice bitatu: hanze, ahera n'ahera cyane. Umuntu agizwe n'ibice bitatu: umubiri, ubugingo n'umwuka. Ni ukuvuga ngo mu mwuka hawe hagomba guhura n'Imana. Ubugingo bwawe, mu bugingo habamo ibintu bine: kamere, amahitamo, amarangamutima n'ubwenge. Bigomba guhinduka, hanyuma byagera mu mubiri, umubiri ugahinduka urusengero. Iyo bitagenze gutyo, iyo bavuze ngo imibiri yanyu ni insengero, ni produit fini. Ibyabanjirije mu mwuka bigaca mu bugingo bikagera inyuma. Ndesenze mabwire ngo mwari muzi ko ba Petero bahuye na Yesu akabahindura, bikagera igihe imyenda yabo igakiza indwara. Mwari muzi ko niba hari imyenda ikiza, hariho n'iyica. Nujya muri garderobe kwambara, iyo bibuza ngo nambaye imyenda ikiza cyangwa nambaye iyica. Niba umubiri wawe ari urusengero, uri umubiri uri netre, wubaha amabwiriza uhawe n'imbere. Iyo wahuye n'Imana mu gice cy'umwuka, mu bugingo hagahinduka, umubiri uhita uca bugufu kubaha amabwiriza wahawe n'imbere. Imyitwarire yawe rero y'inyuma itugaragariza niba ucumbikiye Imana cyangwa se nta Mana ikurimo. Biroroshe. Yesu yavuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Ntabwo waba uvuga nabi. Hari abantu dufite mu rusengero bavuga nabi, kugira ngo nibyo basigiwe. Avuga nabi, ibitotsi bikaza, ugahita wumva wajya wahunga ukajya nko kuryama. Kibaza uyu muntu ukivuga gutya n'imyaka itanu amaze mu rusengero. Ubu koko biroroshe. Yesu yavuze ngo umuntu atanga ibivuye mu bubiko bw'umutima. Ntabwo muri abanyu ngo mwigenge. Ntabwo muzi ko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera. Mwari muzi ko nyuma y'izo mpinduka zose zabaye, Yesu yavuze ngo umuntu nankunda, nzaza njyewe na Data n'umwuka wera tube muri we. Umwuka wera arera, ntashobora kuba ahantu handuye. None nta bintu uzi byimuye Imana muri wewe.
birashoboka kuba yeho ubuzima bwo kwiganyira amaganya y'Isa akaba yari mu Imana muri wewe. Birashoboka ko wuzuye umwuka w'ubwoba no gutinya ejo hazaza bigatuma Imana itabona icumbi muri wewe. Birashoboka ko hari ibindi bintu winjiza uri mu gihe cya social media aho abantu bamara umwanya munini mu bindi bitari ijambo ry'Imana. Reka nkubwire inkuru itanejeje. Ikintu cyose cyanyuze imbere y'amaso yawe hano uzarinda upfa kidasibana kiba kibitse hano. Hanyuma ntukajye umbwira ngo urota nabi, urota ibyo wirigwamo. Ibibitse hano nibyo bigaruka nijoro. Imana yabwiye Yosuwa iramubwira ngo ibiri mu gitabo cy'amategeko uzabihoremo ku manywa na nijoro, nibwo ibyawe bizagenda neza ukagira amahirwe mu buzima. Mu Bakolosayi haravuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye rifite ubwenge bwose. Igihe cyose winjiza content nzima ntabwo uzarota nabi, uzabaho ubuzima bunezerewe, ubuzima buhindutse. None telefone yawe yuzuye pornography, ibintu ureba n'ibintu gusa by'udupfu. Yewe mba ku mbuga nyinshi z'abarokore. Iyo ushizeho ijambo ry'Imana nta n'uvuga ngo amen. Shiraho urwenya urebe ntumenye aho bavuye. Abantu banga ijambo ry'Imana kuva mu butayu banga manu kugera uyu munsi bararyanga. N'ubu nabarambiye, ngiye kubareka mu byine, ngiye kubareka mu ndabizi ko abantu badakunda ijambo ry'Imana. Reka mbabwize ukuri, igihe cyose winjiza content mbi, igihe cyose winjiza ibintu bitari bizima, ubuzima bwawe buzasa n'ibyo. Niwiga guhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima, uzabaho ubuzima buhindutse, yaba wowe n'abazagukomokaho n'abakwegereye n'ababa hafi yawe. Bibiliya yatubwiye ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uba muri mwe. Hanyuma uwo mufite wavuye ku Mana hariho kabaza. Uwo mufite wavuye ku Mana, kuko abantu bafite imyuka myinshi yose ntiyavuye ku Mana, biterwa naho wikonegisi. Kunamisha amaso dusenge. Umuntu kuri uyu mugoroba yavuga ati ngewe ntiraririye ntihagazeho, ntabwo ndi urusengero rw'Imana. Ndashaka ko Yesu atura muri njye. Impano nziza waha Imana ukazarinda upfa utabyicuza ni uguha Yesu umutima wawe. Niba ubuzima bwawe kubugenga byagiye bikunanira, ukaba ushaka ko Yesu akugenga, waba ufashe icyemezo utazigera wicuza. Ubaye uhari wazamura ikiganza tugasengana. Umuntu uvuga ati kuri uyu mugoroba ndashaka guha ubuzima bwanjye Yesu akaba umugenga w'ubuzima bwanjye n'imitekerereze yanjye n'ejo hazaza n'ibyo nkora byose, uhari wazamura ikiganza tugasengana. Uramutse uhari, Imana iguhe umugisha. Nawe Imana iguhe umugisha. Nawe Imana iguhe umugisha. Muhaguruke dusenge. Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Isirayeli, uyu mugoroba tuguciriye bugufi. Ntabwo twifuza kubaho ubuzima bwo kwigenga. Twaragerageje turigenga, dukuramo umubabaro, dukuramo guhungabana, dukuramo ibitari bimwe kandi bitubabaje. Uyu mugoroba tuguhaye ubuzima bwacu. Utubere umukiza, ube umwami w'imibereho yacu, ube umwami w'imitekerereze yacu, ube umwami w'ejo hazaza, ube umwami w'uburyo duhitamo inshuti, ube umwami wa buri gice cyose cy'ubuzima, ube umwami w'ubuzima bwacu, ube umwami w'ukuramya kwacu, ube umwami w'ibyo dukora, uhinduke umwami w'ubuzima bwacu. Nuduturamwo indwara zizahunga, nuduturamwo amaganya y'Isi azahunga, nuhinduke ubutura bw'ubuzima bwacu, nta kintu na kimwe kizatwigarurira. Aba bantu bahagaze si bo abanyabyaha kuruta abandi, bahagurutse kugira ngo batange ubuhamya ko bifuza ko winjira mu mitima yabo. Vugana na buri wese, intege nke zihindura imbaraga, gutsindwa kubihindure gutsinda. Buri wese umushoboze kuba inyego yawe, ahinduke imbata yawe,
atakiri imbata y'icyo ari cyo cyose. Neza yawe ibane natwe mu izina rya Yesu. Amen.